Tumaze kumva yuko Pilato yabajije Yesu ukuri niki yamushubije egatwenge tubasome dore ko yamushubije Yohana 18:38. Pilato aramubaza ati noneho ga uri umwami Yesu aramusubiza ati wakabimenye ko ndi umwami iki nicyo navukiye kandi nicyo cyanzanye mu isi ni ukugira ngo mpamye ukuri uw'ukuri wese yumva ijwi ryanjye Pilato aramubaza ati uri niki amaze kubivuga atyo ahera ko arasohoka ajya aho Abayuda bari bari arababwira ati njyewe nta cyaha mubonyeho amen haleluya amen nabo baherukana Pilato yari inzapfa na gisubizo arabona wenda nimba atigeze akizwa yapfanye ikibazo ngo ukuri niki nimba atigeze akizwa yagiriwe ubuntu miliyari z'abantu zitagiriwe kuba mfasi ya rurema amen kuba imbere y'uwamuremye ariko ntabimenye yarabuze iki aleteya mukikwimenyereza nayo magambo yarabuze iki aleteya yarabuze yishurirwa amen kugira ngo mubyumve neza nago murumva iyo bashize kuvuga ko hariho nk'imiryango ku isi iharanira ibintu bitandukanye amen hanyuma bakavuga ngo organization yacu iri apolitique a politique nuvuga ngo ntago ari muryango uri mu byapo kubera iki bashobora a nabo yagiye itorero riri a politique kuko itorero ntago riri muri po politique bagita l'église est a politique wabizi bango iriya a yica ijambo riko rikurikira mwabizi amen ijambo ribukurikire a amen nuvuga ngo ni negation y'iyo jambo iyo wanditse ukavuga ati a ugashaho ijambo mwabizi ntabwo ari a nka preposition y'ibi byose ani a idafite excite afitiki sibyo a politique nvuga ngo ntago icyo kintu kiri muri po muri politique a bayita privatif cyangwa prefix nakajambo kajya imbere y'indi jambo kerekane ko rya jambo ritari ryo kwa rita ibyaryo nimba ari politique ni kuvuga ngo a politique ntago ari politique wanyumvise hano dufite iki dufite ale teya niducagagurira ijambo sibyo aho tukayashyira ukwa ukwayo a mu kigiriki a lete lete ni kigwamana lete lete apana ete sama lete niyo hari iyi lete ni kigwamana cy'abagiriki ngo ikigwamana cyo guhisha ibintu n'Imana isha ibintu amen n'Imana isha ibintu rero a letea amen ni kuvuga ngo i a iraza kwica guhisha bikabyara guhishurirwa amen nuba muri bari abagiriki aho bakwiye iyo jambo aletea nuba ngo muri bo mu mana zabo ari imana yitwa lete akazi ke nuguhisha none aletea nuba ngo guhishura ibyo lete yahi yahishe twabonye iki rero
tubonye ko ntushobora kumenya umwana w'Imana udafite kumenya. Amen. Biva mu ijambo ry'Imana. Ariko ijambo ry'Imana rihi rishuwe. Twasomye Baroma kangahe? 10:17. Kwizera kuva kukumva ukumva ijambo rya Kristo. Ntushobora kumenya umwami Yesu wariwe. Udafite ubumenyi bushingiye kukumva ijambo rya Kristo rishuwe n'Umwuka Wera. Amen. Notisia twabonye ko ari iki? Notisia. Ubumenyi bwishuwe. Bufite aletea. Ubumenyi bwishuwe. Bufite ubumenyi bwishuwe ari notisia. Cyangwa notisia. Amen. Utubaza ku rero census rero icyo ikora mu byerekeye kwizera. Iri jambo aletea riri muri Bibiliya yawe Ikigiriki. Amen. Inshuro 109. Muri Bibiliya yawe aletea irimo inshuro 109. Wowe ufite Bibiliya mu zindi ndimi, ariko izo ndimi zavanye mu Kigiriki no mu Giheburayo. Mu Giheburayo Bibiliya isezerano rya kera ryanditswe mu Giheburayo kivanze n'Ikiyarameya. Isezerano rishya ryanditswe mu Kigiriki. Rero Bibiliya ya mbere yanditswe mu Kigiriki. Isezerano rya kera rya mbere ryanditswe mu Kigiriki. Amen. Ahantu hose handitswe ukuri. Amen. Wahanditswe aleteya inshuro 109. Numva ko ari très important. Amen. Wakuzanira hano Nouveau Testament, New Testament. Wakuzanira hano Isezerano Rishya ry'Ikigiriki. Uzagira ubona aleteya inshuro 109. Hallelujah. Amen. Asensus rero ni ukuvuga iki rero? Asensus rero ni ukuvuga ngo umaze kumva ubutumwa bwiza, ntabwo gusa ubwo bumenyi bwo mu bwenge bukwiye kukuremamo igituma ubuzima bwawe bujyana n'ibyo wumvise. Ese nyuma wowe wumvise ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, kwizera kuva kukumva ukumva ijambo rya Kristo, n'uguma gutyo gusa wari urimereye wakira ubumenyi gusa, mwabibise? Ariko ubumenyi buhishuriwe bukwiye kugutuma ubuzima bwawe butangira guhinduka bijyanye n'uko kuri wakiriye. Nibita asensus rero ni kuvuga ngo karame ndaje kubaho nk'uko uko kuri namenye kuri. Ese birumvikana? Ese benshi asensus ibageraho? No. Bafite ubumenyi bwo mu bwongo. Birumvikana? Nushaka c'est la vie pratique du chrétien. Nuvuga ngo n'ubuzima bw'umukristu mu gushira ijambo ry'Imana mu bikorwa ku munsi ku munsi. Nutu abantu gusa twumva tudashira mu bikorwa. Bwa bumenyi rero twamenyeshejwe n'Umwuka Wera binyuze mu ijambo ry'Imana kuri Kristo bikwiye gutuma haba impinduka mu mitekerereze yacu no mu migirire yacu no mu nzira zacu zose. Iyo bita asensus. Amen. Hanyuma fidushiye ivuga iki? Hano twigeze kwiga ikintu cyitwa fides. Murabyuka? Fides. Confiance. Fidushiye ni confiance. Nagukwiye gusa kwakira ubumenyi kuri Kristo. Amen.
hanyuma bugatuma uhaguruka kugendera muri uko kuri ukwiye no kubaka confiance kuri Yesu ubwe. Ukwiye kwizera ko ibimuvugwaho ari byawe ku giti cyawe. Nimba ukuri amen kuri Yesu kuvuga ngo ni byacu byahayishizeho nizatu ntimba yikoreye, okay, igihano kiduhesha amahoro cyabaye kuri we, amen, imibyimba ye niyo adukirisha, ukwiye kubigira ibyawe. Niyo bita fiducia, confiance. Tu dois avoir confiance en Christ. Yuko ibyo avugwaho, icyo ari, ibyo yakoze, ibyo yavuga byose bifite isano nawe, araho muhuriye nabyo. Donc confiance. Nanimo bavuga ngo la foi c'est avoir confiance. Kwizera, amen, no confiance yingi mu Kinyarwanda. Confiance ni cyizere. Umva se ko bigoranye kwizera icyizere. Moi j'ai confiance. Trust. Amen. Wana mu cyongereza hari faith, kwizera, hari trust. Amen. Mwanyibishe. Eh, namagambo abiri afite ahuriye. Mu gifaransa hariho la foi et la confiance. Amen. Fiducia rero ni confiance. Biya bitatu tubihuze rero. Bihuze rero. Biya bitatu. Biriya ubuze na kimwe. Kumenya umwana w'Imana neza ntago uzabigeraho. Tuza kwibona. Amen. Icya mbere ni iki? Musubiremo. Biracyanditse hari. Icya mbere ni iki? Ni ukuvuga ubumenyi buhishuriwe. Amen. Une connaissance révélée. Tubiheshwa n'iki? No kumva ijambo rya Kristo, umwuka wera akarayishura. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri niki? Ntibyanditse hariya? Ascensus kuko ni kiratini su. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwanjye, amen, butangiye kugenda bushingiye kuri kwa kuri nayishuriwe. Nutagendera muri kwa kuri wayishuriwe uzakomeza kugira ubumenyi bwo mu bwongo, ariko ntabwo buhuriye n'imibereho yawe. Benshi siko bimeze. Yesu nindi umwana w'Imana, sibyo? Yaje gukora iki? Yaje kumfira. Ntibabizi se? Reba ubuzima bwabo, ari babihuriye. Babuze iki? Iriya ya kabiri sensusi barayibuze. Amen, haleluya. Hanyuma cya gatatu ni iki? Fiducia. Iyo ivuga iki? Confiance. Tuyikeneye ryari? Kumunsi kumunsi duhamagare kugenda tugira Yesu ko confiance, ko atazadutengwa icyo ari cyo, icyo yavuze, ibyo yakoze, ntabwo ahinduka. Wayobise ibyo bitatu n'ubishyira hamwe uzaba uragenda ukura mu mwami, ntabwo uzagwingira. Amen. Uzagaragara kiza gashitse katajegajega. Ese muri bitatu hari icyo wumva ubuze? Hari icyo wumva washyiramo imbaraga mu gusaba Imana? Kuko ibi niho turi turagana. Dukwiye igihe cyose kugenda tugana ngo ibi byose bitatu biduhuriremo bikoreke muri twe. Imana ishimwe. None wabigeraho gute
utagirana ibihe n'umwuka wera bishoboka. Niyo mpamvu rero amasengesho ni ngombwa, no kwiga ijambo ry'Imana ni ngombwa. Ibyo ni byo bigendera bituma umwuka wera atwubaka mu biriya bintu. Amen, haleluya. Ntushobora na gato kugera kumenya neza umwami, amen, utari uragenda ubakwamo biriya bintu bitatu, kandi ntabwo byubakwa nta mwanya uha umwuka wera kugira ngo abyubake mu byubakana. Ko gukura gusaba umurimo w'abantu babiri, umwami hamwe nawe. Amen, ntibishoboka. Nta n'ukwizera wagira kuzima biriya bintu bidahari. Amen, tu auras un semblant de foi mais qui n'est pas la vraie. Uzagira yitwa kwizera ariko atari byo. Imana ishimwe. None iriya ngingo ya gatatu cyangwa iriya rema ya gatatu, amen, fidushe, amen, twigize ubu mu buryo bukomeye. Ibintu byose umwanya bikubuza umudendezo, bikubuza amahoro, bikubuza kwishima, byahita bivaho. Kuko ni confiance absolue ku mwami Yesu Kristo. Amen, haleluya. Turebe ahantu Pawulo yagaragaje fidushia. Kadusome. Manishi. Yewe mfite ibibazo byinshi. N'uwabikora isi yose ntiyabishobora. Abantu bagenda bavuga gutyo. Umuntu wese azi ko ibibazo byari byo biremereye. Ni nka mukecuru yagiye kuganyira undi. Umwana we yari yapfuye, agiye kumuganyira ko yapfuye. Ngo barahuye baraganira, hanyuma ntiyarabizi. Abantu kera barahura mu nzira bataze bakaganira, sinzi ko bikiriho. Kera mwarahuraga mu nzira mukaganira, kandi ari ubwa mbere mubonana. Wa mukecuru rero atagira kumubwira ingorane yagize. Yari afite abana barindwi, noneho inkuba yaraje ikubita umwe, amuganyira nyine kuntu yamukundaga n'ibiki n'ibiki. Arangije rero wa mukecuru rero mbere ko atandukana ati reka nanjye rero nkubwire, njye nari mfite icumi na rumwe nsigaranye, mumva batandukanye gute? Pose ari maganya nabyo mubona mwebwe, ntabwo mubona se mwebwe? Ni ukuvuga ngo uriya we yari afite bose bagapfa, mugihe yari aramubwira ibye ko yafushije umwe, yaravuga ati wowe urivugisha. Nawe rero ushobora kuba uri aho ukibaza yuko ya apostle arahiriwe koko, nta kibazo yigirira, amabyina ari kwa gatatu, wamugabanyiza kutugorane twanye n'aba twikorere gato. Umuntu wese azi ko ibibazo byari bikomeye, nta muntu ku isi atagira ibibazo, nibaza kubeshya. Umuntu wese ari kuri isi afite ibibazo bye. Amen, ibyo bizarangira ariko twavuye muri isi, kandi ibyo bishobora kuba bikuremereye. Amen, haleluya. Uwundi afite ibirenze ibyawe, n'uwo afite niko bimeze. Rero uriya mukecuru yari azi ko ariwe afite ibibazo, yafushije umwana akunda ariko aracyaba afite, ubundi we araganyira we nta n'umwe afite. Rero umuntu wese azi ko ibibazo bye n'ibyo by'ingutu niwe Imana yaboneye. Imana yampuye iki? Ni kubwira ngo okay, reka mfate ibyawe mbihuriye ibyure mbiguhe. Wahita umera nk'umuntu aratwara umufuka w'isima bamugetse itoni arahita. Ntuzigere na rimwe ukompara ibyawe n'iby'abandi, we ntabwo uri bariya. Ufite ibyawe, bijyane n'umwami Yesu, nuriya afite ibye. Amen, ariko ntuzigere uba niba birivuga ngo nimukiganyire, kuko nunganyira nanye kuganyira urasanga
wataye umunwa tiyo mbimenye na guceceka rero abantu ntago babizi rero kubera iki nidufite ari ariteye nicyo tubuze uriya mukecuru wa mbere uri watangiye kuvuga yarabuze iki ariteye ntago yeshuri uriya mugenzi we uko yamwishurirwa ntago yari ahubwo yari kumukonsora ati imana igukomeze nibura agenda cyafite nabo batandatu niko bimeze imana ishimwe haleluya rero dusaba imana kugira ngo biriya bintu bitatu tubibemo twavuze ko dushaka kureba Pawulo ukuntu yari afite biriya byose ariko turebe kiriya cya gatatu byakozwe n'intumwa 28 byakozwe n'intumwa 28 mwageze tanga 27 ku murongo wa 23 haleluya tugeze kuri 25 muraza kumva iki fidushia kuko iri joro iruhande rwanjye ahagaze marayika w'Imana nduwayo nyikurira akambwira ati Pawulo witinya ukwiriye guhagarara imbere ya Kayisari kandi dore Imana iguhaye nawe mugenda na bose nuko nimuhumure mwabagabo mwe uko nizeye Imana yuko bizaba uko nabwiwe amen Umviriza, ndashaka ya jambo nabwiye confiance, sibyo? Umviriza? C'est pourquoi, ô homme, rassurez-vous, car j'ai cette confiance. Numva? Car j'ai cette confiance en Dieu, qu'il en sera comme il m'a été dit. Numva jambo rito ko? Confiance. Ngo nkuko marayika yabimbwiye, mfite confiance mu Mana. Ko ariko biri bugiye? Iyo niyo bita fiduci. Pawulo yari ayifite mwabise ibibiliya y'igifaransa iwanye neza nibyo nababwiye confiance twebwe kenshi mu buzima bwacu tuburira Yesu confiance tumuburira confiance ntabwo tumwizera kenshi tumuvanaho iki icyizere nicyo kibazo dufite rega amen tubura confiance kenshi turibaza ngo ibyo yatubwiye wenda ntabwo ari bubikore niyo mpamvu dutangira rero gupapa no kwiganyira no kwiruka hirya no hino no kwiganyira no gushidikanya n'ubwoba bukadutaha kuko twabuze iki fidushia twabuze confiance Pawulo aratubwira ngo rassurez-vous iyo umuntu aje akakubwira mu gifaransa ngo rassure toi nubwo ibyo ashaka kukubwira ubyizere ngo rassurez-vous j'ai cette confiance pas en moi mais en Dieu qu'il en sera comme il m'a été dit mfite confiance fidushia niyo tubuze confiance muri Kristo amen bigatuma rero tugira ibibazo byo kugendana nawe bigatuma tudakura bigatuma tuguma turi abana b'impinja amen nk'ubu seba bene data nimureba isi ibiro biraba ku isi mugatekereza ku bumenyi Imana imaze kubagezaho mu ijambo ry'Imana aho Imana imaze kubagezaho niki kintu kigenda kinyomoza Bibiliya ntacyo kuki tutambwira confiance mu buzima bwacu bwa buri munsi hari ikibazo gikomeye amen hari ikibazo gikomeye na kimwe cyo kiraba ku isi cyabaye ku isi
kinyomoza iki gitabo. Bibiliya ibyo yavuze byose niko bigenda bihamirizwa n'amateka. None kubera iki abitwoko bw'Imana bamuburira confiance? Batagira confiance mu mwami. Fidushia irabuze. Na niyo Paulo avuga hano. Arabwira abantu bari mu bwato nawe bazi kubashaka gupfa. Kuko ubwato ruburagi Roma buri mu ifungwa. Imiyagira bukubita amaze risuka mu bwato baretse no kurya bamaze iminsi batarya kuko bazi yuko nta mpamvu yo kurya bagira bapfe. Mareka w'Imana aramwiyereka Paulo aramubwira ati witinya ntacyo uri bube naba muri kumwe nabo bose ku bwawe ntacyo bazaba nabo. Niko kubabwira rero ati nimutinye nta na kimwe muzaba. Ngo marayika nkurera w'Imana Imana nkurera nduwayo. Ati muri ijoro yahagaze abandi bajya arabwira ngo witinya ntacyo uzaba nabo muri kumwe ntacyo bazaba. Ahita avuga rero ati jyewe mfite confiance mu Mana ko bizaba nk'uko yambwiye. Icyo nicyo tubuze rero. Amen. Nicyo tubuze. Kubera ko rero tukibuze rero birabloka iki? Imikurire mu mwami. Ko twabonye ko ibintu bibiri ngo bari abakozi b'Imana bavugwa Efeso 4:11. Amen. Bari abantu mpano, intumwa, abanuzi, umuhanuzi w'umugabutumwa. Amen. Abungeri n'abigisha bari abantu bakoreshwa n'Imana mu kutwubaka kugira ngo tutunganywe, kugira ngo tuve mu bwana dukure mu mwami. Amen. Kugira ngo dukure mu bumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana bizatugeze kugukura. Amen. Kurugezo gwa Kristo rushitse. Rero kuba tudafite kiriya rero twisariya cyangwa kitwa fiducia confiance bituma rero mikurire yacu igira ikibazo. Tumara imyaka mu gakiza ariko ntidukura uko bikwiriye. Murabyumva? Rero murabona rero aho liriya jambo Paulo ariko yarikoresheje ati mfite confiance mu Mana ko uko marayika yambwiye niko bira genda. Kandi ukurikira gusoma kugeza ku gice cya 28 uzasanga ko ariko byagenze uko yabibwiwe niko byagenze. Bya bintu bitatu rero ukwiye kubishaka Imana ishimwe. Muruka ko twize ko Paulo intego yo mu buzima bwe yari iki? Kwibagirwa ibiri inyuma no gusingira ngo intego ngo kwari kumumenya. Ngo intego y'ubuzima bwe kwari kumumenya. Diana tubwiye ngo sinibwira ko maze kugeraho mvuga sinkimumenya naramumenye. Wayumvise? Sinkikeneye kumumenya naramumenye. Narabwiye ngo Yesu ni mugari kurusha ibyaremwe byose, arusha isanzure, kandi isanzure riracyabitse amabanga menshi siyansi itaramenya. Nkanso rero uwaremye isanzure ntabwo rero wamumenya wese. Niyo mpamvu yavuze aya magambo dusome. Muracyankurikira? Mbarikiwe. Amen. Tajya ku rwandiko rwa kabiri Paulo andikiye Korinto. Cumi na gatatu mwageze. Akwito wa mbere 13 yerekeye urukundo. 13 Akorinto wa mbere 13. Amen. Umurongo wa 9.
ejo twabonye ku murongo wa 10 havuga ngo ngira umwana navugaga rwana nk'umwana natekezaga twere rero mbere yaho rero mu murongo wa 9 kuko tumenyaho igice kandi duhanuraho igice amen amen Chumi ubwo igishyitse rwose kizasohora bya bindi bidashyitse bizakurwaho amen cyaduye ku ngo 8 batunyuve neza urukundo ntabwo rusashira guhanura kuzarangizwa no kuvuga izindi ndimi kuzagira iherezo ubwenge nabwo buzakurwaho cyangwa kumenya bizashira wajibise la connaissance disparaîtra kumenya kweriki kwe batubwiye ngo indimi zidashira kuva muri bizashira bizi byose sibyo kweriki ngo no kumenya nako kuzashira ha amen kweriki ubanuzi buzashira indimi zidashira kumenya kuzashira kubereke kumenya arevuga hariya ngo ibiri parferi mara kubaho amen bya bindi byuduce duce bizatabi bivaho kuko cyo genza amenya nkuko nanjye namenywe manishimo niyo hazare uriya murongo wa 9 kuko tumenyaho igice kandi duhanuraho igice 10 ariko ubwo igishyitse rwose kizasohora bya bindi bidashyitse bizakurwaho wala mu ijuru nituzakenera amen nituzakenera biriya bitatu twize uyu munsi bijyanye no kwizera weshwa no kumenya ndekri Kristo tubeshejwe no kumva ijambo ry'Imana yishu rishwe n'umukawera amen haleluya nagutse bikenera kuko ubumenyi buzuye nibwo tuzaba turimo nubona nk'ubu par exemple sizi ko wigeze kwibaza ese Imana yaturutse nagutse ubyibaza saga nari umwanya ugira wo kubyibaza ngo ibibazo ni byinshi We ntabwo uribaza se Imana yavuye he kari wasaga n'abantu barabyibaza iyo wibajije ko ibintu byose bifite intangiriro sibyo nimba ibintu bipfa sibyo bifite uko bya cyatangiye iyi nyenyeri iravuka ikabaho igapfa iyo bita supernova umuntu aravuka akabaho agapfa sibyo isanzure riba nako galaxy urwungi rw'amanyenyeri nayo ibaho igapfa nuvuga ngo bifite igihe byatangiriye none se nugera ahantu byose byatangiriye none wowe kubera kuwizera hari yabiremye none se yavuye he yaremwe nande nituvuga ngo yaremwe nande uwayeremye se we yaremwe nande ntabwo uribaza se Imana yavuye he urabyibaza wende ubona kwibyo wigeze kubyibaza ha warabyibajije nimba warabyibajije rero nitumara kugerayo iyo bibazo ntago uzongera kubyibaza kuko tuzaba twingiye mu bumenyi busesuye tuzamenye rero ubwira ubw'Imana kuko tuzaba turi muri la connaissance parfaite amen na niyo mpamvu Yesu hari ijambo yabwiye ngo kuri uwo munsi nimuzarinda kumbaza ntabwo tuzarinda kwibaza tuzabimenya kuko tuzinjira mu bumenyi bundi kuko dufite utuntu duce duce gusa biriya bintu rero twize ubumenyi bwishuwe amen impinduka buzana mu buzima bwacu confiance yo kugira umwami tumaze kugera mu ijuru iyo byose ntabwo bizaba bikenewe
niyo Pawulo avuze hari. Amen. Ce qui est parfait niba ibindi byose biri partiel bizavaho. Ni nkuko wakwibaza. Inkoko nigi niki cyabanje. Cyaba icyabanje niki? Hah? Inkoko niyo yabanje. Yaravuye nujya mu tangiriro uzamenya ko habanje inkoko ita igi igi riva mu izindi nkoko ariko nutagenda muri bibiliya ni ikibazo kidafite igi igisubizo bibiliya niza kudutabara tutayitabaje ntago tubivamo uriya azavuga ngo ni inkoko yabanje uriya azavuga ngo ni igi ryabanje urumva bibiliya nitubwira neza manishimwe haleluya katuye ikintu kimwe hanyuma tukomeze amasengesho yacu tumvise ko intego ya Pawulo ko ari kumenya umwami we ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza icyubahiro kibike none n'iteka ryose amen amen mais croissez dans la grâce tugende tujyanye ubwo mukurire mu buntu ah mumvise gukura mais croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo. Et sauver Jésus-Christ. Umwami wacu n'umukiza. À lui soit la gloire maintenant et pour l'éternité. Amen. Icyubahiro kibike none n'iteka ryose. Petero ahuguye ikitorero. Rikure mu bintu bingahe. Rikure mu buntu bw'Imana. No kumenya umwami wacu n'umukiza wacu Yesu ni umva se. Numva ko Petero ahugura itorero ngo rikwiye gukura mu buntu bw'Imana kume mu buntu bw'Imana barakura amen nago tubwakira gusa gutyo turabwakira kandi duhamagariwe kubukuriramo hanyuma icya kabiri tugakura mu bume mu bumenyi ari byo turiga hano tugakura mu bumenyi wo kumenya iki umwami wacu n'umukiza wacu Yesu Kristo sibyo icyo ni cy'Imana ishaka mukurire mu buntu bw'Imana mukurire mais croissez dans la grâce envers c'est la grâce de Jésus mukurire mu buntu no kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo none se uzakura gute se ni muri bitumaze iminsi twiga udakura se ari mu bushake bw'Imana ntawe ari mu bushake bw'Imana kuko nta mubyeyi yifuza ku mwana bagwingira umuntu wese ashaka umwana bakura nayivuze hano inshuro nyinshi nimba umwana wawe yaravutse amwe n'abandi bakabageze gutangira primaire uwawe ukimuheka amaguru adahagarara urababara none Imana yo nimba ifite abana okay twebwe muri Kristo twabaye abana b'Imana none niyo itifuza ko dukura bivuga ngo abantu benshi rero barababaza Imana kuko ntabwo yigeze ireka kuba ibikwiriye ngo bakure ariko ntabwo bakura iyo abantu bakomeza kuba impinja basaziye mu gakiza ibirababaza Imana niyo mpamvu Petero yegzorita itorero hano ngo mukurire mu buntu no mu kumenya umukiza umwami wacu n'umukiza wacu Yesu Kristo kandi biriya bintu niyo bituma dukura amen haleluya ubumenyi bwishuwe guhindurwa nabo nabwo no kugira umwami ko confiance kumunsi kumunsi ibyo nibyo bituma dukura ariko iyo bidahari cyakaburamo kimwe muri ibyo birahagarara tukahita tuhinduka abanyedini manishimo iri jambo muri suri nyibani data Petro wa kabiri gatatu cumi ni ordre abize indimi ari kintu bita mode imperatif
ni kuvuga iki ni order ha mode imperatif ni ordre ano bavuze iki vous pouvez croître ni ko bavuze ha vous pourrez croître ni ko bavuze croissez ni order ha ni ordre iman ha yi ni mode imperatif ni ordre croissez imana ni order you have now where you have ahubwo you must grow kwiye gukura imana ishimwe utabyemera imbere imana ahinduka iki ikigo kigomeke imana itanze order utayumvira n'ikigomeke bibiliya yawe ntago ikurekera choice ntago ikurekera mahitamo nimba wowe uzi yuko ushaka kujya mu ijuru rya Yesu iguwaye order yo gukura nushaka kwigumira gutya igikuri ha uzasubisa consequence abimubize haringa nafashe indi meshatu wore dufata n'izindi gishimwa n'iki yose byose yaye kutubwira ngo nitegeko uko biva muri mirwamirwa gakoreshejwe hano senano rishya n'ikigiriki babise grow kura navuga ngo you should grow kura grow amen grow sikwa tubwise in grace mubuntu bwe grow in understanding mukumenya in knowledge wayibise ni itegeko ry'Imana ariko imina nababwiye ngo abikigiye abantu benshi bitima yarangiritse ntibashobora no kumva Imana ivuga bagira ngo nabwo ari Imana ivuga iyi ni ordre y'Imana nimba ushaka imigisha y'Imana ukwiye kumvira Imana nimba utayumvira nta migisha uzabona kuko Samuel yabwiye Sawuli umwami Sawuli kutumvira ni nk'icyake cy'uburozi n'ubupfumu n'ibindi byose mushaka abantu benshi rero muri iki gihe baramubwiye ngo abarozi n'abapfumu kuko ntabwo bumvira n'umuhanuzi Samuel yabwiye nde umwami Sawuli ngo icyacyo kutumvira Imana le péché de désobéissance kutumvira Imana ngo ni nk'icyaha cy'uburozi n'ubupfumu n'ibi byose ariko nubwira abantu b'iki gihe ngo Imana ikwita umurozi ngo uramututse kandi ari Imana ibivuga yewe iki gihe ntabwo cyoroshye kubwira abantu b'iki gihe ntabwo byoroshye ariko ntabwo bitangaje ko Timoteyo wa kabiri bice bitatu rimwe gatanu biratubwira abantu mu gikerezo ni ko bameze ça ne sera pas facile kwigisha abantu mw'ikerezo d'ailleurs Paul yatanze n'ubuhanuzi abwira Timoteyo ngo vuga ubutumwa mwikwiriye nikidakwiriye ngo hazagera igihe aho abantu baziziba amatwi ntibumva ukuri kuko bashaka kumva ibanogeye amatwi bazikurura abigisha bajyanye n'ira ryabo niyo periode turimo rero dufate iminota itanu gusa Imana iguha umutima umenetse umutima worohera kumva Imana no kuyumvira amen senga Imana kuko ntabwo Imana yakubwiye ngo ushobora gukura ubishatse yavuze ngo kura mu buntu no kumenya umwami n'umukiza wacu it's an order it's not an option ni ordre Imana ishimwe Petero wa kabiri gatatu cumi n'umunani ni ordre nite tegeko nutabishaka wowe ibikutegereza ntuzabimbaze abantu batibaza ko bazafesinga jijima y'Imana icyo kibazo ntabwo abantu bibaza ko bazagara imbere y'Imana kandi ntabwo ari kera erega imenyetso turabona ntabwo ari kera dore muri Middle East biba hariya muri burasura bwo hagati ikomeye dore Israel iragona na Hamas none iragona na Hezbollah yabombarize
capitale ya Liban amajepfo ya Beirut wowe umva hatu turagana hehe tu turagana hehe cyose ni ubuhanuzi eh nako byumvikana wowe imana yatwereka ibintu umujambo rya turabibona ni ryari twigeze kuvuga ibintu hano birivuga hanyuma mumve ubuhanuzi w'ibinyomozo nako actualité ibyo biraba mugize mubyumva mubige no none se tu turakora iki eh on appelle ça la torpeur ibitotsi byo mu mwuka abantu bari mu bitotsi byo mu mwuka amen bita ko babona ariko ni impumyi bita ko bakangutse ariko barasinziri tubate imyota 10.